ngize amahirwe yo guhura n'umutanyi twahuye uwo munsi tukamenyana munsi ukuri byaba ari ibyishimo bidasanzwe kuko mpora nifuza kuba nakongera kumubona kuko ijambo yambwiye uwo munsi ni ijambo nari imaze kwibagirwa ni ijambo benshi mu banyarwanda bari bamaze kwibagirwa ijambo ryitwa humura ryari rimaze kwibagirana ubwo rero mubonye namubwira nti mwarakoze uwo munsi ntabwo nabonye nari mfite ibibazo byinshi cyane byo kumubaza ese inzira ziragendwa ariko noneho ubu navuga ngo mwarakoze kuturokora mwari bato ariko ntimwabaye gito mwarwanye urugamba rukomeye cyane ariko murarurwana kandi mwarutsinda icyo nababwira rero ni ukuvuga ngo hari igihango dufitanye icyo gihango ntabwo tuzagitatira kandi iteka ryose tuzahora tuvuga ubutwari bwanyu tuzahora twubahiriza amaraso yanyu yamenetse muri iki gihugu kugira ngo mugitabare tuzahora tuvuga ko muri inkotanyi natwe dukotanire gutuma ibyo mwifuje inzozi mwaroteye iki gihugu zitazakera mu kuba inzozi ahubwo u Rwanda rukazikabya iminsi yose icyo rero nabwira urubyiruko no gukomera ku muheto bakirinda uwabatwara hirya bakirinda muri iyi minsi hari abapfobya hari abahakana jenoside ntibazagwe muri abo ngabo muri iyo mitego y'abapfobya cyangwa abahakana jenoside ikindi nabwira urubyiruko ni ugutera ikirenge mu cy'ababanjirije bakirinda kuba bagwa mu kintu cyose cyatuma igihugu gisubira inyuma nibo Rwanda rw'ejo nibo nkotanyi z'uyu munsi n'izejo kandi nibo bazatuma aya mateka tuvuga uyu munsi atazibagirana na rimwe kuri njyewe numva duhorana igihango mpora nzishima kandi nta nubwo nzabirekera nta nubwo nzabona uwo twahuye icyo gihe kuko sinanakubeshya simuzi sinagize n'umwanya wo kugira uwo menya izina ariko abantu bajya muri kiliziya hari indirimbo ibamo n'ubundi izera ko ikibamo n'ubwo ntakihasengera yavugaga ngo nta rukundo rwaruta urwo kwitanga no gupfa ugirira gukunda ibyo ngibyo babivugiraga kuri Yezu twarabyize turanabyemera ariko nabonye n'amaso yanjye abandi babishyize mu bikorwa noneho n'inkotanyi zitanze nta guca ku ruhande ziyemeza guhara ubuzima bwazo kuko hari abaguye ku rugamba ariko bagwa ku rugamba babohora abandi bagira ngo batange ubuzima ku Rwanda ku bwanjye rero ubutumwa naziha n'ubwo gukomeza gutanga ubuzima kuko na n'uyu munsi niyo ntego bagifite kandi njyewe icyo nabwira inkotanyi ni uko dufitanye igihango ntabwo bisaba ko dusinyana ku rupapuro amasezerano ngo dutereho kashe dufitanye igihango nicyo nifuza ko n'undi muntu wese yagirana igihango nazo nicyo nifuza ko umuto wavuka mu Rwanda rw'uyu munsi niyo uyu munsi yaba ataravuka akazasanga ayo mateka ari umuto waba hari uyu munsi afite imyaka 10-15 yarayasanze nayo kugirana igihango n'inkotanyi nayo kugirana igihango n'igihugu kuko ibyo zakoraga byose navuze ko muri iriya mvugo yo muri kiliziya kwitangira gukunda ariko inkotanyi zakundaga abanyarwanda si uko hari umuntu zari zaranditse ku rupapuro ngo tugomba gukunda uyu nguyu zakunze abanyarwanda n'umuto w'iki gihe rero azaze akunda abanyarwanda azaze yumva ko nta wakwemera ko hagira umunyarwanda urenganywa areba nibiba na ngombwa yemere nawe kuba yahara ubuzima bwe kuko nicyo gihango gikomeye ndetse ni nako kwitanga gukomeye iyo umuntu ageze aho yemera guhara ubuzima bwe kugira ngo abandi babubone zaritanze zimena amaraso kandi nko muri uko kutubohora tuva muri Saint Paul hari harimo umusore w'inkotanyi wapfuye uwo munsi barashe interahamwe zarashe yari Lieutenant yitwaga Lieutenant Emmanuel 2000 barokoye muri Saint Paul hitanze bose bahitanze inkotanyi ariko umwe agwa ku rugamba ubuzima rero twabonye tubukesha abatanze ubuzima bwabo ababemennye amaraso yabo babohora bagenda batoragura uyu n'uyu aho bari bihishe hanyuma dusubirana ubuzima
inkotanyi turazishima turashima inkotanyi uburyo zatanze ubuzima bwazo barabasore barabana bato barabo turuta ariko baremera batanga ubuzima bwabo ndetse n'ababyeyi bakuru batanga abana babo nabo kugira ngo abo bana bajye ku rugamba babohoze igihugu cyacu gukunda igihugu ni icya mbere gukorera igihugu n'ubwa kabiri guharanira ubukungu noneho kuri bo ku giti cyabo ni ubutumwa bwa gatatu njya mvuga ngo ndamutse mpuye n'abantu bampetse mu gatenge bamvana mu Masaka nta kintu wabona wabaha kuko bari bafite urukundo bafite ubumuntu bafite gukunda igihugu jyewe ikintu nababwira gusa ni ukubasabira umugisha ku Mana kuko bakoze igikorwa cyari cyananiye abantu benshi jyewe ku bwanjye iyo bataza byibura mu masaha atatu yari asigaye bamvane mu Masaka ubuzima bwanjye buba bwararangiye jyewe mbasabira imigisha nta kindi njya mvuga ngo ndamutse mpuye na afande bingira kuko niba ntibeshye niwe wayoboraga hariya niwe warokoye hariya kari agace kamayaga na ibyishimo sinzi ukuntu byaje nakumva nishimye cyane nkamuhobera nkamubwira ati uwo warokoreye ubuzima ni umusore kandi arakomeye kandi aracyariho icya mbere naha ubutumwa urubyiruko ni ugukunda igihugu kuko iyo ukunze igihugu uba ukunze n'abakirimo kuko iyo ukunze igihugu ntago wifuza ko hari umwanzi wagitera jyewe ubutumwa naho urubyiruko ni uko twakunda igihugu nk'uko inkotanyi nk'uko zaturokoye ziri urubyiruko nkatwe twakunda igihugu cyacu tukanga uwakisubiza aho cyavuye ubutumwa bwa mbere ni ukumushimira ubwitange yakoze no kumushimira ubutwari yakoze atsinda umwanzi kugira ngo tubashe kubaho hanyuma inkotanyi zose muri rusange ni ukuzibwira ko muri abantu b'abagabo cyane mwakoze ibikomeye iki gihugu mwakibohoye kandi mwaracyubatse tugomba natwe kugifata mu biganza byacu ndetse n'abadukomokaho iyo spirit yanyu inkotanyi ari abariho n'abatakiriho tuzayikomeza igihe cyose imyaka 2000 gukunda igihugu guharanira icyiza kugira umuntu ni ikintu gikomeye cyane tudashobora kuzabona ahandi ababaye rero muri ubwo buzima tukabona iryo somo dukwiye gufata iya mbere tukarera urubyiruko rwacu tukarwigisha gukunda igihugu tukarwigisha kugira umuntu tukarwigisha kureba kure kuko hari byinshi bibi biri ku isi biza bigatwara urubyiruko ugashiduka urubyiruko rwagize uburere bubi dufite rero ubuyobozi bwiza buri muri ya spirit nakubwiye inkotanyi ubuyobozi buvuga ngo u Rwanda rubeho rubeho neza abanyarwanda babeho neza babanye neza urubyiruko rero mufatira aho ngaho ujye mu nzira igihugu kibashakamo icyo rero ni ikintu gikomeye cyane nshimira inkotanyi zaturokoye zigaharanira kandi guteza igihugu imbere ubu u Rwanda rukaba ari igihugu cyemye kiri muri mu ruhando mpuzamahanga ubu ngubu dufite ishema ryo kwitwa abanyarwanda kuko twabiharaniye nkabashimira inkotanyi cyane kuba zaratumye u Rwanda rugera ahangaha mbonereho no guha ubutumwa abakiri bato twebwe twanyuze muri byinshi byashoboraga gutuma dutakaza icyizere ntuzigire nuko twakugira akamaro ariko naha icyizere y'abakiri bato ko icyo umuntu ashaka akigeraho kandi ko turi mu gihugu kidukunda kandi kidushakira ineza ntazagira utakaza icyizere ntihazagira uwiyima amahirwe ahubwo bose bakomeze guharanira kujyana n'igihugu mu ntumbero yacyo yo gutera imbere ndashimira rero inkotanyi zatubohoye inkotanyi zatanze amaraso yazo zari zibohoye na nyakubahwa perezida wa repubulika ndamushimira cyane uyu munsi inkotanyi ni igihango twagiranye tutazatatira amaraso zamenye ni amaraso twanywanye n'izo nkotanyi nshimira rero
nyongera gushimira nyakuba perezida w'Afurika wari uyoboye izo ngabo. Uyu munsi hari twebwe tubona twabashimira usibye kubasabira umugisha ku Mana. Inkota nyinge nasanze ari ukubaho, izamba rero nzirikana aho mwadukuye inyiturano yawe.